Nkwifuriza byiza wo ukurikiye Aramutse y'u Rwanda. Ngiye kukubwira akamaro kamasengesho dusenga. Ngende Jado udahemuka. Ikaze. Ubundi gusenga ni ikiganiro umuntu agirana n'Imana, ayisenga, ayishimira cyangwa ayisaba ubufasha ubwo ari bwo bwose, uko twizera ko Imana ishobora byose. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 3 duhere ku murongo wa 5 haranditse ngo: nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Babwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukinge, uhereko usenge so mwihereranye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Namwe nimusenga ntimukavuge amagambo muyasubiramo hato na hato, nk'uko abapagani bagira, bibwira ko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Nuko ntimugase nabo, kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba. Nuko musenge mutya muti: Data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Duharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ntuduhane mu bitwoshye, ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Nanone mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 6 duhere ku murongo wa 13 haranditse ngo: Yesu aduhana kutiyiriza ubusa ngo twishimishe, kandi nimwiyiriza ubusa ntimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro, kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ariko weho niwiyiriza ubusa wisige amavuta mu mutwe, wiyuhagire mu maso, kugira ngo abantu batamenya ko wiyirije ubusa, keretse so uri ahiherereye, kandi so ureba ibyiherereye azakugororera. Umubiri ni icumu rya kamere yo gukunda iby'isi, kandi mu mubiri hishemo imbaraga zirwanya gusenga. Gusenga bihesha kuba maso cyane nyirabyo. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 12 duhere ku murongo wa 35 haranditse ngo: tube maso dutegereje kugaruka k'umwami Yesu. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereje shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi, yuko nyir'inzu iyaba yamenyaga igihe umujura azaza, yabaye maso, ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Mu gusenga Imana niho abakristo bakura imbaraga zo kunesha ibyaha by'inyongobizabugingo. Ibyaha by'inyongobizabugingo ni ibyaha umuntu akora bikamukururira intege nkeya. Urugero: icyaha cyo kubeshya, icyaha cyo gufata amafunguro cyangwa se ibinyobwa utabisengeye, icyaha cyo kubyuka cyangwa kuryama udasenze, ndetse n'icyaha cy'amagambo menshi n'ibindi. Kandi akamaro ko gusenga ni uko gusenga bigira nyirabyo umumaro mwinshi. Bihesha nyirabyo guca bugufi, ndetse n'umutima we ugaca bugufi. Mu gitabo cya Mika ibice 3 duhere ku murongo wa 8 haranditse ngo: yewe umwana w'umuntu, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni gukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira, kugenda n'Imana yawe wicisha bugufi.
Amasengesho agirira bene wacu umumaro mwinshi. Iyo dusenga tuba twohereza amabombe yaka umuriro ikuzimu, dutabariza bene wacu Satani yaboheyeyo. Amasengesho rero niyo abohora imigozi Satani yabazirikishije y'ibyaha, bigatuma bihana nabo bagakizwa bakava mu byaha. Indirimbo ya 49 mu ndirimbo zo gushimisha Imana ivuga ku bihe byiza byo gusenga by'umukristo, yuko bimutarura mu mpagarara, bimwegereza ku Mana, akayiganyira ibyo akennye byose. Ni ibihe umukristo yinjiramo afite intege nkeya, akabisoza yasubijwemo imbaraga mu bugingo bwe. Kandi mu bihe by'umubabaro umukristo bimuhumuriza umutima, bigatuma atsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Iyi ndirimbo ya 49 mu ndirimbo zo gushimisha Imana isoza igira iti: guhora nsenga Uwiteka, kujya kumara umubabaro, kugeza aho nzagera iwe mwirebere ngeze mu ijuru, niyambuye umubiri upfa, nambuye kudapfa iteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Reka ngushimire wowe wumvaga akamaro k'amasengesho dusenga. Nizere ko ugiye kujya usenga uzi icyo urimo gukora. Iyi ni Alarm TV Rwanda. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel ya Alarm TV Rwanda, wayikora kugira ngo ujye uhita ubona ibindi byigisho tukugezaho. Ugendije do udahemuka. Yesu aguhe umugisha.